ngiye nkunda kuvugira ibintu muri rusange. Abaturage bihuye uyu munsi bafanye neza, navuga ko ari abakabiri uvuye kuri Gicumbi. Suko ndavuga muri rusange kubanzi bose nabambanjirije abari kujya. So noneho kuri jewe nitwaye neza. Ikintu cya mbere cyashimishije cyane morali ibyo nakoze numva ijwi ryanjye iri gusohokera neza mu matwi yanjye n'abanyuka. Icyo gihe rero cyane morali byanatumye wabonaga ko ikintu ndi kumandinga abafana cyose banyikorana. Ninjiye barasakuza n'abakomandinga bagaza twaririmbanye uvuye kuri stage induru ziravuze. Ntekereza ko kuri jewe ndashima Imana. Icyo best bwa mbere muri Primus Guma Superstar urarapye. Ibi birasobanura ko ntabwo barapere bagira abafana kugira ngo ukoreshe rap. Ahubwo njyewe ufite n'undi n'indirimbo izasohoka. Indirimbo yanjye n'isara bigendera izasohoka nyuma. Abantu benshi baje muri studio yanjye barayumva, ariko navuze ni uyu munota kuri stage ugomba kugira agashya. Ndaboneka nshaka akantu mwumvisha abantu ko ibintu nimwe abantu bakeka ko tutazi natwe tubizi. Mwumvise ko nabivuze imbere y'abantu kandi nabikoze. Nibwo bwa mbere narindabye, ni nabwo bwa mbere narabye nkajyana n'abantu. Urasa n'ubwira abantu uti mwiteguye indirimbo ya hip hop. Ya hip hop izasohoka. Urakoze cyane. Hanyuma Mico, Yes. uti hano ni mu rugo. Nibyo koko cyangwa hari ubundi butumwa ashaka gutanga? Of course hano ni mu rugo, ntabwo ari ibintu mvuga ngura inzira. Hano ni mu rugo, ngiye mvuga mu majyepfo mu cyahoze ari Nyakisu. Noneho ubu kikaba cyaragiye muri Nyaruguru, ariko mbere cyahoze ari Butare. Hano uciye ku Kanyaru, Abanyabutare Abanyebuye barabizi, uduce twa hano twose ndatuzi. Ntekereza ko na hano hari abantu benshi banzi bavuye ku Kanyaru baza hano mu mujyi wa Butare gushaka akazi, gushaka imirimo. Ntekereza ko hano si ubwa mbere mbivuze iyo mari ndahisa. Hanyuma abakurikizaho Rubavu, ubutumwa ku bafana bawe bari Rubavu. Ubutumwa ku bafana banjye bari Rubavu ndabutanga muri rusange. Abafana b'umuziki nyarwanda baze bitabire, be kureba abantu gusa n'ibiryo bafana. Ntabwo ari njye bafana gusa, twese turushanya kapasite. Nimba rusha ndabarusha, ariko baze bafana umuziki nyarwanda. Ikindi ndimo ndabategurira ibintu byiza.